neza nizere ko amahoro nta kibazo na kimwe gihari natwe turakomeye turashima nyagasani yo utameze neza ihangane niko isi imera ari giye nyine bibaho ko ducaho mu bihe biko bitatworohera cyangwa se mu bihe bigora umugenzi niko njya numva bene data bavuga ngo ni bihe bigora umugenzi bisigaye bigora bose n'undi utari umugenzi neza turabagenza ariko biterwa n'urugendo tugiyemo ngaye bw'urugendo bwo yose ari urugendo rwo kudindira rwo kwizengurukaho kandi urugendo rwo kubandanya gukomeza mu kazi kawe cyangwa se imibereho yafite igarukira kawe n'urugendo dutegeje rwiteka rwo kujya mu ijuru yego rero buri umuntu wavuye angaha ajya icyangugu n'uwavuye angaha giremera ntago bagenza urugendo sibyo ubategere rero uwo ruzagora uri bugi cyangwa we ari ararara atekereza urugendo ariko angana nubwo yakaraho maso afata akamoto akabagezeyo ngendo nizo ngendo nyinshi rero yego twese ariko buri muntu wese mu rugendo ahuramo n'inzitane yaba ari ufite urwa rw'isaha imwe yaba ari ufite rw'iminota icumi ashobora gukubitana na agisida ejo bundi ejo nari nkoze agisida kandi ku bintu ubona byoroshye kuko ya moto yakubise umupira ku gice cy'itafari neza twari twikubise hasi Imana iramfasha nitwagerayo urumva rero rwari urugendo ruto kuko kari akantu gato cyane nari neze kubera ko kuvaho mariye gukina ntago ndakora urugendo rurerure cyane ariko ndavuga kandi kareka nkagenda ariko muri ako gato Satani yarakadutegeyemo rero urugendo rwose ruragoye bambaye arya bavuga amabubu bambaye neza urakoze wabwirwa n'iki se ko uzabimenya umunsi watangiye kubigura yego nutangiye kujya ugura madamu ubwo azajya bakubwira ugiye kugura bubu azabwira ati sheri cyangwa shushu cyangwa nde cyangwa ki nkeneye iki nkeneye icyo umugore wanjye yakwambara rero icyo gihe nibwo uzamenya ibiciro umenye n'ubwoko bw'imyenda ntangiye kubimenya se hakiri kare hari ikibazo utangira kubyiga nabyo ni byiza kuko abagabo bo muri iyi minsi nsigaye mbona batajya bambika abagore babo kwagunga inshingano tujya tuvuga nabyo ntabwo bahunga inshingano ugasanga ariko buriya nta nubwo ari nabyo arube ntabwo ari byo burya iyo umuntu akeneye icyubahiro ariyubaha akiyubaha iyo wiyubashye buri muntu wese arakubaha nuba ngo kwiyubaha kwinjira mu rugo ugatunganya inshingano zawe nka nyiri urugo ugahahira urugo rwawe ukarwitaho kuko biriya tubwira ngo bagabo mwite ku bagore banyu urugo rwawe kugira ngo mubarinde kandi mbese mubarinde kuko iyo umurinze bituma ibiva hanze bitamugeraho ukamurwanirira kandi umwiteho nk'uko Kristo mwitangire nk'uko Kristo yitangiye itorero rero usanga kenshi kwitangira ni iki ni ukuzukana ukamenya uburyo upanga iby'urugo ukamenya iby'umugore ashinzwe n'iby'abana bashinzwe inshingano ukagira izo utanga ariko nawe ubwawe ukagira ibyo ukora byagukemura ushobora umugabo ashobora kugurira umugore umwambaro ariko umugore nawe akagurira umwana umwambaro cyangwa se nawe ubwe umugore nawe akagurira umugabo umwambaro bibaho ariko byose mu rukundo rero usanga kenshi abantu bagenda bahunga inshingano bigatuma umuryango utakiryoha utakiryoshye cyane wavuga ati papa aragiye ati Imana ishimwe ugasanga rero ntago byari bikwiye hajemo kwikunda hajemo utuntu two guhishahisha kumva ko icyo ukoreye ari icyawe ukagishyira hariya ufite n'abantu uzagisangira nabo ariko niwumva ko urugo ari urwawe ibintu byose ubishyira mu rugo kandi n'umugore nawe akaba mu rugo yumva ko ari iwe atari yumva ko yimutse hari abagore batimuka iwabo akumva ko uko abayeho mu rugo iwe ari nako azafasha atunga hehe iwabo kandi bikwiye ko mugomba kwicara mukaganira yaba ari ababyeyi mugiye gufasha mukabasha kubiganiraho mukabafasha ariko iyo umwe afasha kurajyana undi akurajyana aha ntago muba mwubatse muba muri kampani ariko nabwo ntabwo muba muri kampani sinzi icyo navuga birashoboka ko rero umuntu
umugabo cyangwa se abagabo bwashye twari turi kubiganiraho ukuntu umugabo aremwe no kubahwa cyangwa se gushaka icyubahiro naho bitari ngombwa naho atagikoreye akumva ko ari ngombwa ko yubahwa umugore wahuye n'icyo kizazane cyangwa n'icyo kigeragezo cyo kuhura n'umugabo udakora za nshingano zibyara icyubahiro yabitwara ati yaburakoze cyane cyane uyu mugore wahuye n'uwo mugabo agira ibikomere mu mutima ubundi umugore abeshwa no gukundwa ni umukundwa arakundwa abwirwa neza ararindwa rero agira icyo gikwereko ko afite umugabo uteye gutyo arahungabana kandi yahungabanye akesha rera abana nabe usanga bya bikomere wa mugore afite n'abana babyonka iyo ari umukobwa arabishakana iyo ari umuhungu nawe arabishakana rero usanga kesha uyu mugore kwa gukomereka kwe bimuvuna ko abagiye kwikubundi ntago atwega abagore twaremeye kwikorera umuryango uzagane n'umuntu wapfakaye azakubwira gahinda afite ahubwo ati yawa nyirurugo arahari ntabwo mu buryo Imana yaduhaye twakora twajya mu kazi tugakora tukagwiza twazana ubutunzi ariko bigeze mu muryango ntago twaremewe kuyobora umuryango ntago twayewe kuyobora umuryango rero iyo abuze wa muntu wagombye kuyobora umuryango none akamubura mubona abapfuye arapfa apfa muri we rero bituma agerageza gushakisha igituma wa muryango ba mwiza ari naho hahanda azahura n'umubeshya kwa mukunda akaza mu buzima bwe akamwinjiza mu buzima bwe agasiga nabwo hashenye none ugasanga wenda n'urugo rubayeho ariko rudafite ireme ireme burya igitsure cy'umugabo ugatavuga mu bana kiragaragara gitanga umuco usanga abantu benshi ingaruka zabyo nuko tugira abakobwa batazaba abagore beza kuko ntago bigeze babona uburere bwuzuye bwo kuzaba abagore beza mu ngo zabo ariko hari kintu abantu bakunda kuvuga kenshi cyane reka mivugire nk'abantu bamanye igihe mu rugo ukumva umuhuza w'umugabo n'umugore n'abana kuko umuhuza w'umugore n'umugabo n'abana umuhuza w'umugore n'umugabo abana isano iri hagati y'umugore n'umugabo kuko nk'uko bikunda kuvugwa ukumva ati kana karanzengeje nuko dufitanye abana ntazo kumva ngo uzanye umugore kwa kundi tuvanga Imana ntiyamuhaye imbuto y'urubyaro ntacyo bamupfana bigafatwa bityo koko isano iri hagati y'umugore n'umugabo n'abana umugore n'umugabo bagirana amasano abiri isano rya mbere sibyo ko abantu babyishe ni uburyo muba mwaramaze kuba umwe mu bana imiremekere yanyu n'uburyo Imana yateguye ko umugore n'umugabo abana muri bwa buzima bw'ibanga naryo ubwaryo ni igihango sibyo ko abubu aza kujya gushaka n'ubundi yari afitanye ibihango bya beshi tabagabo byagiranye ibihango na beshi cyangwa se abagore bafitanye ibihango na beshi ugasanga wenda icyo ngicyo kirapfuye ariko icyo yaba atabyaye ntabwo gikuraho ko wa muntu arara mu gituza cyawe kandi hari ijambo wamwise ko ari umugore wawe cya mbere ni umugore wamwise nakara komara yawe nubwo arakara komara yawe iyo umaze gufata ugasa nkaho usobekeranya imvugo y'urukundo nibwo bihinduka kara noneho ariko kubera ko n'ubundi mubanishwa n'icyo ushaka noneho ukasigara wumva atarakara komara yawe ubundi akara urakarema ubundi kindi muhuza wa kabiri ni wa mwana kuko uyu mwana we akesha aza mu ishusho yanyu ni ukuvuga ngo niba njyewe uyu munsi njyewe ndirabura umugabo wanjye ni inzobe icyo duhurizaho ku bana bacu ni amarende tugira amarende ariko dufite w'imfura ni inzobe cyane nka se wabyumvise ariko ukurikiyeho ni imibiri yombi urumva navanzemo kagakara kanjye ni inzobe ya se uwa gatatu arirabura turasa noneho iyo ukurikiye umwana w'imfura aho akandagiye tugeze kujya ahantu arangije umuntu aratambukaza ngo we njye nari nicaye aramubwira ngo papa we ni Gabriel undi ateye
aramumenye kuko asa nase hanyuma hagati afite ibice duhuriyeho uwa gatatu turasa ni fotokopi bivuga ngo rero ko iri ari ya santu kwishura konka yo uva kwishura konka yo uva kwishura konka eh akanda kanantegurira ibintu ya nonza kananyonka akanegura icyayinwa arenza kananyonka uri aturasa bivuga ngo isano ryacu dufitanye nuko uyu mwana iyo abantu batandukanye gutandukana ntabwo hatandukana wowe wowe umugore n'umugabo hatandukana uyu muntu bano bantu kuko uyu mwana ise kuko turasa bari mu marasamwe uyu mwana rero agiye kujya igipande cyase na nyina ajya n'igipande cyawe ajya n'igipande cy'umwana bivuga ngo uyu mwana sigavirirana nubwo ngo ibikomere byo gutandukana kw'abashakanye byafekta cyane ingaruka ziba kubana kuruta kuri mwebwe ejo murashwana uhita ushaka none dushwane ndetashaka ariko niyo mpamvu y'umwana ise yabuze umwe yabuze umubyeyi yitwa impfubyi ni impfubyi yabuze umubyeyi ariko ntabwo ntagafite igikomere kuko yamukuwemo hanyuma rero nuvuga ngo igihe ari kwase isaramubwira ububi bwa nyina kandi yaramubyaye aramwonsa kiba ari igikomere aho atoneka naza kwa nyina nyina aramubwira uburyo se ari mubi amubwira ibintu byose kandi umwana nubwo nyina na se nyina na papa we bafitanye ibibazo ariko imbere y'umwana ni papa we ni papa we ibyo ntabibona arabizi kwa papa niyo mpamvu n'abana bazima iyo ababyeyi bariho bagirana amakimbirane abana barabuga ati nimwumvikane nimugerageze mwiyubahe mwumvikane ntago bajya kuvuga ngo papa uri mubi ngo mama uri mubi ahubwo arababwira ngo nimwumvikane kandi wowe mugore ntabwo ufite uburenganzira bwo kwica mubwire ngo cyaso nawe ntabwo ufite uburenganzira bwo kubwira umwana ngo cyanyoko ngo kitege cyangwa buraya uri buramwica urumva rero iri sano ry'umwana rirakomeye iyo abantu batandukanye impamvu ibiri ivuga ngo abana babo bahumanye baba uyu mwana uvuka ku mubyeyi watandukanye niyagiye gushaka ashakana igikomere iyo ushatse umwana wo muri uyu muryango itegura ibikomere agenda kubaka avuga ngo reka ndebe kuri wacu utazagenda gutya yego niyo sano ry'umubyeyi n'iki ry'umugabo n'umugore kubera ko bafite amasura amwe ibyo bakoze byaremwemo ya masura yawe nuko ngo wari wabona abantu bacanga amarange bacanze amarange arangiraza utamenye ngo ni umuhondo ndi ni ubururu byose byari vanze bivamo umuntu ariko imana ni imana ni yo kubaho kweri ukora itegura ibintu nibyo hari ikintu ujya ubona abadamu bakunda kwiyoshya ku bagabo ku buryo gishobora no kubageza ku ntundiro yo kuba basenya icya mbere bagomba bajya bibeshaho akenshi abadamu bakunda kwibeshya ku bagabo ko ari kimwe nabo ko ari bamwe ego noneho akamenyera umugabo akumva ko baganire basese kandi cyo rimwe arimo kiba no ku rubyiruko mu gihe muri mukundana umugabo umusore ashobora gutwaza isakoshi ashobora gupfukama akagufungira agashumi k'urukweto noneho akibeshya ko nibagera mu rugo ariko azabikora rero abadamu akenshi bakunze kwibeshya ko bakunda kubibeshyaho cyane kandi abagabo bagira impande navuga ngo ni nk'impande ntago bamenyerwa bagira impande ebyiri bagira uruhande rumwe ashobora kukwereka n'urundi yisigariza urwo yisigariza n'icyubahiro iki cyubahiro gikozeho ntukimuhe akenshi kigukura mu rugo rero ibi bihande bibiri byerekana kimwe kibaho cy'umugasabana mugasangira ukamutekera akarya ariko akaba n'ikindi gihande kivuga ngo ibisimba ishaka wo kumva ko ari bubyemere kuko ejo yemeye uyu munsi ari bwemere mugabo wanjye buranda mukomveka ari bubyemere uribeshya cyane uribeshya uko rero nubwo ngo hari ukuntu tubibeshya
ukamwibeshya uko mwasetse mwaganire mukinye mutebye kumva ko ari ukubuzima bumere ahinduka rimwe umugore se n'udahinduka rimwe reka mvugane n'abagabo nyine n'abagore nabo tudatwe dufite twacu turahinduka ariko guhinduka k'umugore we buriya kesha umugore yo umwonge kumubwira ijambo ryiza gato ahita agaruka ariko umugabo biragora kugira ngo ahindukire ku ijambo ahubwo twega abagore twagombye kwiga kumenya ugomba kwiga kumenya umugabo wawe nta wundi muntu ugomba kumenya umugabo ugomba kwiga kumenya umugabo wawe ateye ate avuga ate ashimishwa n'iki ababazwa n'iki ejo ese yaramutse ati mu gitondo ugomba kubaza umugabo waramutse waramutsute kugira ngo umenye uko uyu munsi yirirwa meze yutabyutse rero ukagenda hari igihe usohoka hanze wagaruka ukabuzi ko ameze nk'uko ejo yari ameze ugasanga yahindutse iyo baryamye babahindu barahindutse ko barabatekereza ukaba nuba ngo ijoro ry'umugabo naryo ubwaryo rigaragaza ubugabo n'amanywa rigaragaza mu bikorwa yego basa n'iki bantu bajya bakunda kwibeshya ko ari inkingi ya mwamba mu kubaka urugo kandi ndaza kumukubya imbere okay hari abantu benshi hari abantu benshi bashyize imbere ubutunzi bakibwira ko aribwo bwubaka ariko ntago aribwo bwubaka kuko rimwe na rimwe ubutunzi bushobora kuza ariko nimubwumvikaneho ubwo bugasenya hakabaho n'ikindi abantu bishyizemo b'iki gihe mbona bashyize imbere sexe bakumva ko ari ngombwa ko ariyo bashyize imbere ariko ibyo bituruka ko n'ubusanzwe barashatse n'ubundi ariko kazi yakoraga akumva ko aricyo kintu agiye gukemura ubundi ikintu cyubaka urugo akeshi ni ukumenya inshingano yawe shingano yawe yu uzi ko ugiye kuba ku muryango witeka ugomba kumenya ko ugomba kubana n'umuntu kandi na wa mugenzi we mukabana hakabaho gushyira hamwe ho guhuza ikiganiro guhora mushyize hamwe niko kuba ku rugo ko gushyira hamwe mushyiramo imishinga mushyiramo ibitekerezo niyo sexe mushyira hamwe ariko mutashyize hamwe umwe abikora uko abyumva n'undi uko abyumva ntibizane n'umunezero ariko abantu bashyize hamwe bahuje bazanira iterambere umuryango wabo bazana umugisha wabo ikintu cyose mugiye gukora mukakiganiraho hatariho kwikunda rero usanga kenshi urugo rwumvise amabwire rurasenyuka kumva ko umugabo wanjye agomba kumera nk'umugabo nk'uwa kanaka muturanyi kandi nkazambwira naganiye n'umugabo wa runaka numvise afite ibitekerezo bye wanjye abagore mujye mukuraho ijambo rivuga ngo njye umugabo wanjye ntatekereza ujye ubikuraho icyo gihe gishobora kuko umwuka uwo mwuka urimo bishusho ushobora kuza ukangiza ibitekerezo by'umugabo ikindi kumva ko umugore wawe ari umuntu udashobotse atanashoboye nta muntu udashobotse mu buzima wowe ubwawe uciye bugufi ukamanuka wa muntu yashoboka buriya ikibazo dushaka kuzamuka kandi uwo ushaka kuzamuka nawe agashaka kuzamuka ngo mureshye ariko umwe yamanutse n'undi nawe aragenda amanuka none bagahurira bugufi rero usanga kenshi kugereranya kumva amabwire ikintu kitavuye mu muryango gora wumva washyizeho umuntu umenyera amakuru niki wumva ko ukeneye kuba kumenyera amakuru makuru bo ubwa rwomba kwamenya na mbere yuko ujya no gushaka wagombye kuba uzi ngo njye ubwanye n'igihe ufite amakuru ko ngiye gushaka ni impomba uko ujya mu isoko kugura umwenda ukawigera ari wowe nta ukwigerera kandi ukawushima wagera ukagiye gikumba ntuki ukunze wawukuye gutyo ariko ni wowe igihe cyose ugomba kubana na wa muntu kandi kugeza igihe uzumva we muri wowe ko ari wowe igihe uzatangira kunamuka kandi usenga nabwira ngo mwakongera mukajya imbere y'Imana mugasenga rero abantu ntabwo amafaranga biba ku rugo usanga abantu benshi yirwa yirukanka ashakisha amafaranga mureka njye gushaka ibirayi by'umugore reka njye gurira noneho ugatanga uko ujya gushaka amafaranga utashye utinze muguye agacuho babana banyu ntibababonye hari ibintu bikeneye gukemurwa mu rugo ntibikunde niko gahunda zimeze hanyuma umugore we wabonye ibisabwa bituruka ku mugabo kugira ngo abe yabasha kumwubaha
ariko ntabikore cyase ngamugandukire biba byagenze bite se pasta afite uburere so eh afite uburere afite ibisabwa buriya akeshi ingo ni na uruganda rukomeye kandi rudashobora kuyoborwa n'umuntu umwe rushobora kuba runagoye no kuvuga ngo uyu mugore ufite ibisabwa akaba atashobora guca bugufi ngo baho umugabo aba adafite uburere aba nta burere afite abura numva niba umugabo agerageje kubahiriza inshingano ze nawe ukabibona ego hari abantu babaho akumva ko mu buzima bwo yakwicara muri sarakareba filme kumva ko yakwirirwa mu kirori nk'abandi kubera ko umugabo ibintu byose bishoboye icyo gihe byose mbishira kuba adafite uburere ahubwo bakwiye kugira uburere bumuha kumenya guca bugufi akamenya ko yaje kubaka uwo muntu abatazi agaciro k'umugabo abatazi uburyo agomba kuba muri urwo rugo ahubwo aba yaraje nka address ntabwo abarazi azi cyamuzanye gushaka kandi buriya nanubwe na ngombwa ngo urugo narusenye ngo nukutabonye byose nuya hari biboneka n'ibitaboneka hari igihe umuntu mugenzi wakwima ibintu atari uko abifite ariko uwo akabona ko abifite hari nk'amafaranga aba mu makofi y'abagabo cyangwa se wenda ubu ngubu yagiye ku makonti wowe ukaba uzi ari niyo wenda katurebe mu ikofi z'imbere yawe cyangwa kuri momo umugore afashe telefone yawe asanze ibihumbi 20 ati ya agahita yabarira kandi ntazi kwayo ari yayandi ucungiraho kugeza igihe cyagihe mu rugo n'umuriro washize ukaguramo umuriro yakwinjira mu ipantaro yawe agiye kuyibika reba mu ikofi agasangamo 10,000 agatangira kubibarira kandi ntazi ko ayo ari amafaranga arinda umufuka ayo natuma umugabo w'umugabo yaba ari mu bandi akaba yafunguraho n'igihumbi akayasiga kuko muri keshi hari igihe tujya gutyo ugasanga muri no mu rugo ariko se umugore ntamenye ko umugabo nta kazi afite ariko dukeneye kandi arabizi ko atavuyeho nta kindi azakora muri azakora kuri kaka mugiye nahura na Robert akamuha 5 abishyire hariya asanga ari ibintu yiyimye aho twega abagore twumva ko ibintu byose byaba ari byacu bikaducumuza mugore anyimye iki mugabo anyimye iki ndamusaba nta mpiki kurenga urwo rwego ngo kumva ko ibintu byose byaba ibyawe ugomba kugira ibyawe ukagira n'ibindi bitari ibyawe kandi buriya igituma urugo runarama nuko buriya twese turacungana iyo uzi ko inyu hejuru umugabo agukontrola akurinda ari ibintu akubaza raporo uritwararika kandi nawe mugabo iyo uzi ko umugore hari ibintu ari bukubaze bituma nawe witwararika twese umwe n'umurinzi wundi kandi ni uburyo Imana yabikoze kugira ngo tudatana uruhare umuryango umukobwa cyangwa se umusore aturukamo wagira kugira ngo basenye umubano cyangwa basenye urugo rw'abana babo cyane bibaho buriya keshi umuntu akubakira uko yubatse hari nk'abantu bakomoka mu miryango iyo yavuye yabaye mu rugo atabona umukobwa ariko amere ku mukobwa atabona nyina yuba hasi atabona se agira ijambo mu rugo ugasanga ni wa mugabo utagira ijambo umugore ni ufata ibyemezo umugore ni utiza ibintu umugore ati ibi bintu ni ibyanjye urugo rwanjye umugore ategura abana bakajya mu minsi mikuru umugabo ntavuge umugore akaba mu itorero umugore agira n'ibibazo n'abandi bagore ati tukava muri itorero nawe umugabo ukarivamo umugabo nawe akaba aramukurikiye mbese ugasanga mu buzima bwe bwa buri munsi ntabwo umugabo agira ijambo ntabwo umugabo ashobora kumuvuguruza noneho no muri mu buryo bwo mu muryango ntabwo bazi gutegurira papa wabo umugore ntazi kwitwararika ifunguro ry'umugabo ntazi kwitwararika ibintu by'umugabo ntazi kumutera ipasi ntazi no kumeza ntazi no kumwitaho ibintu byose ukabona n'abana uko se ajya kwikorera kwishakira ibyo yishakira arajya ajya kujya kubwira umukozi se wamanaguriza inkweto nyamara umugore yicaye aho ngaho icyo gihe uwo mwana w'umukobwa ibyo abona akeshi bimukuriramo akagera mu rugo akaba azi ko umugabo azashaka ameze nka papa nawe bwa bugare akumva ko azabukoje kugira ngo ategeke umugabo icyo gihe rero ugasanga akeshi izo ni ingaruka
zije ku mwana w'umukobwa akigera mu rugo no bigatuma tubaka ku musore nawe birashuwa ku muryango nawe yakuriyemo yakuriyemo ashobora cyari cyane abasore bapfira muri societe bite nuko umuryango we yagerageje uko twakoze isi akajya amubwira nabi igitsure kitarimo kumurera ubwo cyo kumenasa ka mwana gasohoka kavi wabakiri muto akagenda mu buzima yakaboneho ubugabo ngo abone uko se yubaka umugabo ahubwo akabibonera muri babandi birirwana iyo ngiyo agatangira kwandura imico mibi cyangwa se no mu rugo yaje kubona akabona yise n'umuntu ukinyamusozi kiraho apfuga nabi utita kuri nyina utahaha mbese iyo mico nawe ukayibona nawe yajya gushaka ugasanga nawe niko agiye kubaka abakaribwa rero rimwe na rimwe uburere tukura mu miryango butuma twubaka cyangwa tugasenya uzarebe hafi ya bose abantu benshi ari ahantu biba bituruka Roho Mutagatifu wose ajyayo akarwa aho batweretse hariya yagiye ahantu bahuje umutima pase n'ahandi aragenda ahubwo akaba buriya kenshi aragenda bakamunanira aba ariyo ahubwo nuko bamunanira bamunanira kugira ngo batamwumva ariko aragerageza pe aragerageza akumva ko yakuganiriza arigera yamuganiriza iki cya shitani kikamuganza ati muti kuri undatizana nawe agafunga undatizana agasafuri kubiti utakubisa akamamiro agukubita ibuye n'inyundo ariko Roho Mutagatifu abahari abahari ababwira ati mwaretse mwasizeho mwaberetse ariko bikanga ariko nyine tukabifuriza ko Roho Mutagatifu yamanukira mu muryango uhuje noneho kandi kajyana bahuje biragoye ariko bubwaborega abantu bahuje baramuhamagara kaza ni nko kumukangura abari aho ngariko no kumukangura yego naho ubundi aregiya rwose bamwigiza tureka mbanze niyambure izishingano cyariya ubundi nkore tuzaba tutwihana yego bikwiye ko hari uko umugabo yitwara umugore yamwe imiki wari ukavuga ngo ufite ishingiro ya hari uko abantu babyita ariko jyewe siko mbibona numva iyo wambuye umuntu icyubahiro cye uba upfobeje Imana yakimuhaye yego buriya kwitwara nabi n'ubugwari bwe aba ari ubugwari nawe ubwe arigaya ariko mu rugo wowe nk'umugore wawe mugenzi wawe yamugaya nanjye duhuye namubwira nti ndakugaya ariko we mugore wawe kirazira ko wabwira umugabo wawe ngo uramugashya wamwambura cya cyubahiro mu rugo iwe byanga bikunda icyo warazagihora ntago we mugore wemere kuhagara hejuru agakwa n'ungu ubwira umugabo wawe amagambo akakaye nibona bidakunda ca bugufi winyonyombere witurize navuga menshi wowe uceceke natangira kugira birebire ubona bigeze kuri rwa rwego ushobora kuroka guti reka niyambaze inzego runaka zimfashe muri ibi ariko ntabwo ari byiza ko we wabumbura kanwa umutuku umugabo wawe mwabyaranye ariko paste wenda reka nze se nubibabazaho ibabana bagiranye ibibazo no mu buzima busanzwe kugirana ikibazo n'umuntu buri umuntu ashaka kukubeshya ngo twiyunze bla bla ariko tuvuge n'urugero nimba tugiranye ikibazo nko gutiza miliyoni n'urugero y'amafaranga namara kuyiguha warambwiye kuzanyishyira mu mezi atatu ari imbere umwaka ugacamo imyaka ibiri igacamo imyaka ibiri yashira ukayamura ukumva ubwo ya mezi yatambutse twagiranye ibibazo urayampaye nyuma y'imyaka ibiri haciyemo undi mwaka umwe ukeneye kunyaka amafaranga mu by'ukuri wansobanurira ikibazo wagize ndanacyumva ariko se nakongera nkayaguha yewe icyizere buriya kiva mu mutima w'umuntu uburyo yizera umuntu ushobora kongera ukayamuha bitewe n'uko umugiriye icyizere buriya kuba abantu mwagirana amakimbirane ntabwo byabuza yuko wakongera kumwizera none cyari cyane ndakubashakanye niyo mpamvu bavuga ngo umugore n'umugabo bashwanye n'usanga batokana
igendere wabyumvise bashobora gutukana bakarwana bakameranira nabi ariko wasanga biyunze bakabakuviraho indimi bakanakundana ntibazongeye no kwibuka ko byano bigeze kubaho cyane rwose rero icyizere burya wowe ubwa ufite nicyo gishobora gutuma ubabarira umuntu kandi ukiremeza amakosa yo kongera ukamugira neza ibibazo by'imiryango cyangwa by'umuryango kubizanamo abandi bantu nta kintu byangiza biracyangiza kuko uba wishyize hanze muba mwishyize hanze bizajya hanze ryari cyaje ubona n'ubundi ntagarurira nibwo bijya mu bantu bo hanze ariko igihe mukishoboye mwego ugwanyu kwikemura ibibazo biba ari mwebwe ubwanyu n'abaraho n'aya miryango yanyu muvukamo iyo niyo ishobora kugufasha kugera mu muganire kuri amakimbirane hanyuma iyo ugiye gutora bo hanze n'ubundi nko kuba ati ntacyo nkera n'ubundi ubuzima nuko yego uko akarenza umunwa akarushya ihamagara yego ni hatari biteye ubwoba nari ndi kubona umuntu avuga ati muravuga iki ko tugowe ahubwo mu minsi iri imbere baravuga ngo dufite abatinganya tumuzaba tuzajya mu minsi iri imbere ati none babivuzwa nande ko ababyeyi babo batengamaye muragira ngo abana bakore ikinye bari gukora ibyo batekereje kandi badafite ababatekerereza ntabwo bafite nyine baratekereza ubungubu ababatekereza nibo banabaha nukuvuga ngo uyu munsi turatekerezwa n'imashini zikaturemera ibisa nabyo umuntu yatekerezaga nk'umuntu yamara gutekereza nk'umuntu agatanga uburere ku muntu akafata umwana yabyaye akamwigisha ku uyu munsi turabana bacu bo barapakirwamo n'ibintu byatekerejwe n'amarobo amarobo rero niyo mpamvu nayo ubwayo yageze ku rwego rwo batekereza n'ubundi ko kuko n'ubundi niyabaha ayobora ubuzima bwabo agomba no kubaha ubuzima bwo kubaha abagore ikabaha n'abagabo noneho ngo Elon Musk yakoze ipupe cy'umugore izajya imukemurira gahunda aha ngaho utekereza uyu muntu aje ari igipupe ariko mu ishusho y'umugore ariko dore umugore iki kintu ntazagifumbata ngo kimushyushye iki kintu ntabwo bwa buzima Imana yashyize mu muntu ntago ntacyo bufite iki kintu ntago bazagirana imigambi nta migabo n'imigambi bazagirana kandi iyo niyo ntago burya Imana yaremye umugore iremeye umugabo kugira ngo se bajye bakorana imibonano mpuzabitsina yamuremeye nk'umujyanama yamuremye nk'umuntu bagomba kubana kugira ngo yuzuze uyu muntu noneho atangire yumve muri we hari undi muntu muzima uri iruhande rwe n'ubundi uriya rero n'ubundi nindushye kubera ko n'ubundi byo akora ni ibitekerezo by'amarobo n'ikirobo agiye gukoresha nacyo ni ikindi kigiye kumukoresha we azumva buriya mu buzima uburyo umugabo n'umugore babona bagakora imibonano mpuzabitsina kugeza igihe birangiriye baba bafite hari ubuzima bwabo bwite bw'ubwiyumvire Imana yashyize mu muntu hanyuma ari ibyishimo karemano Imana yashyizemo ariko birasa ibyishimo biranaga ari ibyishimo birasa ibyishimo ubwo ni ubuzima bwo kugira ngo babakenye bica abagabo muraza kureba ibirwara bagiye kurwara uzi ngo ni plastike n'icyo kujya murwara ibirwara barwara ibirwara ubwo muzabibona hari ibirwara bazarwara urumva rero ibyo byose ni ibitekerezo by'amarobo by'umwanzi ari we yinjiza mu muntu ko Imana yaremye umuntu imurema imuha ibitekerezo byo kugira ngo atekerereze ibindi biremwa byose ariko arashaka kugira ngo ibyo bimutekerereze ibyo babashyiramo ibyo dukorera iyi kamera irafata ibyo tuvuga irafata ifoto ifite umuntu gutya mukanya iransohora nsohora ndagaruka ameze kwa kundi wambonye ariko ibi ntabwo bivuze yuko ibi byasimbura Imana ibi ntabwo bivuze ko bisimbura Imana nta nubwo twabiramya ntabwo twabona ko ari ukuri hari igihe kigera bigasibama ariko bimwe hari umuntu Imana yayiremye nkayo kandi mu bitekerezo byo gutekereza nyako nk'uko Imana ishaka ibirwara abantu bazakura mu bwo buryo nibuka uburyo imiryango imwe n'imwe mpuzamahanga yandikiye Uganda cyangwa se yamenyeshaje Uganda ko mu gihe yaba ishyizeho
amategeko cyangwa amahama akomeza gutsikamera abatinganyi ngo sida mu gihugu cyabiziyongera iyo ari yose y'ubwayo iyo yari nkeya ibyo byose ni ikikwereka ko ni izi ndwara zose zinzaduka ni amavirusi bakora ni amavirusi bakora bubwa bakanyanyiza abazungu ni babi bakora amavirusi za covid ni virusi za kanseri ni virusi za diabete ni amavirusi za hepatite ni amavirusi urabona kanseri yica abantu ni virusi uro bakora ibyo rero babonye barababwiye ngo babaringanize muranga rero bazabatera amavirusi ubundi mupfe mushire mupfe mushire mupfa gushira ubundi basigare bageze gute bo bayobora ariko nabo bazapfa nabo bazapfa ubikora wese nawe azapfa nabo bakabirebesha ijisho bakabireka ni iminsi ya nyuma nyine n'ubuhanuzi buri gusohora ubwo bwa buhanuzi buri gusohora ariko nano ntabwo butuma tudasenga ibintu byose biradusaba ko dusenga biradusaba ko tukomeza kuba imbere y'Imana tugasenga kuba Uganda afashe kera cyemezo ngiye nanagishimira mu president ndanamukunda kuko niba adeba akavuga ati nta mpamvu kikwere kuwundi umugabo uyumva mu mugabo avuga ati umugabo aba umugabo mwiza ariko afite umugore afite umuryango umukomoka ubwo se uri igiki ushoreye ugenda kuko ugenda njya mbabona hari mu mugi bagendana utubiswi bagenda bahekeye batanuye bari gatutuntu bahambaye ukuntu bigize ukuntu ese urumva uzaba mu buzima ariko se ndakurenganya wabyara umwana urashaka yogati nawe uri gate ukayiko nka yogati uryo njugu turyo utubiswi ugenda utoragura Imana igitabara abantu rero ibitekerezo byawe niho bifite aho bikuganisha bigugaje ku mugabo za mugabo kujya mu butinganye usibye no kukururira icyaha cyo kurimbuka ariko nawe ubwawe nta nishema rikikuzanira nta nubwo nta byiyumviro by'ukuri umugabo ufite nta byiyumviro by'iki ni ububwa buraho ngaho gusa bukubungamo yaremwe nawe niko bayiyumva yaremwe ati kwiyumva kuri ya nyine yaremye yamuremye kugira ngo yumve kuri ya yumve ko azashaka nuri ni mundi si kiremba kirashaka reka tuvuge ko yafashwe yaremwe nk'ikiremba ko ibiremba byo nemera ko bibaho none si kiremba kirashaka niba ari ikiremba nyine ni ikiremba n'igishaka ntiyago kidemara ntikidemera n'ikizima niba ari ikizima rero nibyo kishyizemo ubwo niko yavutse ubwo niko yigize mu bwonko kiremba n'ikidemara noneho niba idemara ntago ari ikiremba nundi sezerano ry'uwampamagaye rivuga yuko rivuga ko bazabanga kandi ngo bazabanga babampora bazabanga babampora nakundwa nawe se ngo bimarire iki uriya ni ikivume mu maso y'Imana Imana ari imbere Sodoma na Gomora akora icyaha kimwe bakoze rero niba umuntu yarakoze icyaha ukagikora Imana itagishaka uri ikivume rero ntago ntacyo bivuze ko wakwanga umuntu utumva ibyo uri byo yewe ntago mbivuze mu mategeko mu buzima busanzwe mu munyarwanda nkabundi duhujwe n'amategeko twahura tugasuzanya ariko nazana iki kintu cyo gukora muri ubu buryo nanjye Imana mpagarariye nkorera mu mategeko yayo ntago byemera kandi hano mu gihugu cyacu twemera umugabo n'umugore niyo mpamvu ari za mariage z'abashakanye ariko numvise aravuga ngo arashaka gukuraho igitsina gore igitsina gabo uvuge gore gabo tubona bisomye ku gihe gore gabo ngo bishaka gusobanura kuvuga ngo hari igihe umuntu ashobora gushaka kuba umugore atari uko afite igitsina cy'umugore yego ngo tuhe itegeko nshinga rivuga ko igitsina gore igitsina gabo ni ukuvuga ngo ibitsina imiterere y'umuntu niyo imugira icyo ari cyo bo rero urumva babigiriye impaka mu nteko kuvuga ngo ibyo bo ubwabo bumva wenda babushakaga umuntu ashobora kuba umugore kandi ari umugabo cyangwa umuntu ashobora kuba umugabo kandi ari umugore igitsina cye ari umugore ariko ashaka kwibera umugabo rero nibyo bashobora ngo bakure ibi byose ni inshocera nizo mu bihe by'imero oya ku byangombwa ku byangombwa ugende uvuge uti genda ushaka viza
ariko ze yanditse passport yabiriya iho kuri umugore kandi bareba ubwanwa abone ni bwose ariko kika kwa nimo nabazabikora kubwe inyungu ariko gahunda bajye bikorera gahunda zisanzwe bese nti babikora kandi baganasoza bakagiye warunzi ngira ngo ari mu gihugu cyano ruveje yarafite umugore kandi anatingana agatingana kandi akagaruka akaba n'umugore akaba n'umugabo yego mu rugo rwa afite umugore akavuga ati biriya nta kazi nibonera amafaranga nabo bikora nka kazi cyane tinze amafaranga nibyo kwa shitani nyine niyo mpamvu ubona muri iyi minsi amafaranga yabuze bariho barashaka kugira ngo sabatwe badutwara imbaraga batwimare amafaranga yango bari kugira ngo amafaranga abure ku buryo natwe tuyashakira ngo eh tubemerere twemere tubone ko aribo bagize uti bafite amafaranga bayaduhe ni hatari ariko nyine dufite imana mu ijuru imana izaturwanaho kandi ibihe byagiye bihanurwa byagiye bivuga ko ibihe bizaba rero ni igihe cyo kugira ngo dusenge kugira ngo imana izaturokore yego yawe pase murakoze yego urakoze nawe ndumva nta kintu ntababajije cyari kiri ku mutima wanjye byose urabirangije murakoze bajye bandika bagutume ibyo ugomba kubaza yego bajye bagutuma nta kibazo yego tubashimire ku mwami mwaduhaye imana ibahe umugisha cyane n'abadukurikiye reka tubashimire ko mwaduteze amatwi cyangwa se mwumvise ibyo twavugaga murakoze cyane nanjye ndabashimiye ko mwangira icyizere mukantumira murakoze yego namwe murakoze